Njye mungo muri kino cyaro ufite umukobwa mwiza. Nuko shimagire kukumbeshya. Ntago nakubeshya kiri na sheri. Ntago nakubeshya rwose. Mbona umbeshya. Oya. Ntago mubeshya. Niyo mpamvu nanjye nzakurwanirira mpaka. Uri nge ndi naragize umuntu gukoraho. Wabona ibintu mukora. Ako nanjye gutyo ndeba ndakubita. Urangiye mu rugo amajura baje kwibaza nkwavu zanjye suze zanywa nagoze kwa bicirane. Hari umujura waje kuziba. Zuru namukoreye bari batanu. Nanagenda bakubita sigara babiri. Nabo bambonye batabiruka. Babonye ukuntu ngubise batatu. Uko sheri mbona abasore bose babeshya. Nge ntago njya mbeshya. Sinzi impamvu buri kumbwira ayo magambo. Subona nakubeshya koko. Ukere ugeze nk'ibyago gahura n'umujura cyangwa gahura n'umuntu ushaka kugira nabi ngewe. Cyenda kubita mwana seriye. Urabizi ko mukunda ariko. Nge ntago urabizi ko mukunda. Nukuri urankunda nukuri kw'Imana. Nanjye birandenga neza. Nta kibazo uzabinyereka. Nzabikwereka shiri. Inzira yibihe nishukira. Nzabikwereka kiri. Uragenda gukunda nkavuga ko mbigenza. Kuri kw'Imana n'umutima wanjye uragukunda. Mbarumva nawe kubyizera. Neza uri mu mwoyo neza kora ku mwoyo wanjye wumva. Sheri ndumva nteye ubwoba. Nge ndi mu mwoyo. Mwoyo wangu mu giswahili ukuntu umutima wita mwoyo. Niko mu giswahili bita umutima. None wanshize mu mwoyo wawe. Mu mwoyo wanjye urimo neza winjiyemo ngo ubu ntago wavamo. Ndani ya mwoyo wangu. Mu mwoyo. Mwoyo. Uyu ni wo mwoyo uri kumbwira? Umutima. Urimo uratera uvuga ngo nsabira. Kusheri wajye ureka kumbeshya. Oya ntabwo nkubeshya sho. Ntabwo nakubeshya burangiye. Ariko nge ndindwanye, nge ndinare. Ndakubita ndahondagura nta nubwo banjyangira. Burangiye ntabwo banjyangira uzabaze n'imbeba. Uzabaze n'ipanya rwose. Kumba mbona. Ubona mfite ubwoba? Mbona mbeye. Ngwana n'ubuzima every day. I'm fighter. Nacho ndakora ngwejo hanye hawe. Ubaye ikimana. Ndogowe bari banyishe habuze gato. Nari mpfuye neza. Bari banyishe kabisa. Sanakubye ko kwiba atari ibintu byawe mana. Yureka nkigirayo mana. Rwari uko avuze mba nduzanye mana. Ako se ndogwagereka kwiraza Nyanza mwana. Ubwo tuvuga yuko utazi ibintu njya nkora. Ubu ntabwo wibuka yuko yankuko ejo twibye kwa Kivengere rye wayizanye. Mana. Gusa rwari uko avuruzane mana. Ariko se ndaruzana bari bamvunye akaguru nsubireyo ubigireyo mwana. Nanga kugira ubwoba mana. Ubu numfite ubwoba yuko bashobora kuba bandi inyuma. Oya mwana ndogo ntago nasubira n'izina ry'Imana bari banyishe. Umukobwa nkunda mana. Ura mukobwa mbagira ngo mwiteho mana. Nareka nkubwize kuri ndogo nge nushaka none se bamvuna akaguru hejuru y'inkondo zanyu mwana akareka ahubwo nge nagiye. Kira kijoro kidashobotse mana. Umva se urura ko avuruzana. Kipe. Urambabaje mana. Urabona ukuntu wambwiraga ngo nubo niyo wabona intare ntago wakiruka ngo utsige none urabona ukuntu wansize kubera ubwoba. Sinagusiga mana. Akoshe. Ndagukunda mana. Nago nagusiga mana. Ako. No sikori wambwiye yuko wari wikanze umujana none wo wikanze iki? Nagiye ndebe kunkunda mana. None ndabibonye urankunda mana. Koshe wajyureka. Ntago ndongera. Niyo kipenze. Wanjye n'ubundi. Kundo wahamagara Ikigali koko ndaguma muri buno buzima bwo mu cyaro. Aro.
ndetse umwana ni ukuri narambiwe pe, ni ukuri reka nkubwize ukuri mbabarira nahahaze no kuri kw'Imana, ahubwo bibaye na byiza ejo nazamuka. Njyewe nta kazi nakora, niyo kabara kujya gutunda ibishingwe nta kibazo. Njye nushaka umpe rwose ibyumweru 2 cyangwa se umbwire nzamuka ejo mu gitondo, ariko umfashe. Muri ibyo byumweru 2 byaba bikunze ukambonera akazi kameze neza. Ngaho ndatuje. Tawa nta kibazo kari, kandi ukuri kw'Imana urakoze pe. Ndi tayari igihe cyose uzambwirira nzahita nzamuka. Tawa murakoze. Imana iguhe umugisha. Ngiye kuva mu cyaro. Ndajya gupfira i Kigali, singiye gupfira inaha. Singiye kuzapfira. Kanirira agatoki, ndimo ndagasezera. Mahe, yarabaye ihene. Yego we, meze bite se? Cyane salade. Ndogo. Ni sawa? Ni sawa man. Iyo n'ibiciri kurya se man. Cyane kurira udutoki. Ngo wese? Yakareka man. Kubera iki se? Aya. Ayo ndagwaje akakwemera mwana. Ko nundi uri umujura icyo asubiza inyuma. Aya man. Vipi man? Ndogo. Sinkubwiye no kuri nakubeshye, ntago meze neza pe. Bigiye kugenda neza man. Ubu ngubu nabonye ahantu turi bw'ibihene man. Ndogo ibyo bintu sinakongera kubyumva mu matwi yanjye. Ubu ngubu gahunda mfite, hari umuntu nyemere ko agiye kumakaza i Kigali. I Kigali man? I Kigali rwose nanjye nkaba boss nk'abandi. Ko nta nkoko zihari wakwiba iki man? Oya ndogo nabwiye ko ibintu byo kwibona biretse. Ikindi kandi ndogo uri inshuti yanjye, nkangubwiza ukuri. Uraguma kwiwe ejo niba gufata bakakujyana ugasiga kirina wawe koko wakihanganye koko uragira ngo turamukobwa n'ukuntu wambwe kuno mukundana. Ndogo ndabona ndashaka guhinduka, kandi wanze kumva ntiyakinze no kubona. Nshaka umpakingire umuceri. Hano tumbwirira muri bahungu banyu agira unzanira ku modoka. Ese binzanira none wazazanye na facture. Mwibuke na Yesu mwishira kuri bisi. Sometime hari bimbaho mwibaza impamvu yabyo, gusa time tell ntegereza igisubizo cy'igihe. Inzira y'ibihe nandata nkora mu mwijima, inzira y'ibihe nkomeza ndatendebukirwa. Nshaka kwibona heza, nshaka kwibona mu buzima bwiza, niyo mpamvu ndwana kandi sincika intege. Windenkanyiriza aho navuye, windenkanyiriza aho navukiye. Yesu shasha di mana yanjye views zirarabuze Kandi ziraboneka mva n'abahungu bahita basara. nubwire ko yambaye ari mukunda yego Mukanya turanasohoka ku shiro wanje. fashara ni baduri fatira akavideo mbabarira abakobwa Kuri bundi niza shiro wanje. Esiko turi beza biga sha TikTok ako umuntu wazanye TikTok arakarama Kanya haraguru mbona shiro wanje. cya gikobwa Cyagize uti shiro wanje. cya kirashye gishinze kimwe gishaje gundi vuga rukarare ko Igiti cyawe. agasti yebonye umugabo mu diaspora Saramba nasuriya. Nago baramba shiro wanje. ntagushaka kuramba Nago baramba. ahubwo reka mfataga TikTok nitwikira ibindi byose ni yare Zarenga shiro wanje. swe Tuzamurengaho. umva gusiga Kandi gukora sport uzabona. ubundi kirane gicecuru renga kizashya. tijya kumwana rwara ndero Umva kizashya. tazapfa ko Muri ibundi kajya kumureba shiro wanje. Nanjye wansekera nkabona ibyiza nk'abantu, wisharirira inzira y'ibihe nyorohereza
n'abandi wahiriye nanjye wamira wenda nakosora n'amakosa nakoze muhahise ukangirira neza kuko nasobanukiwe ko hari wowe ugena byose inzira y'ibihe inzira y'ibihe inzira y'ibihe inzira y'ibihe nanjye nsekera mbona agatwenge kawe ubuzima bunyorohere Fanny waje bakurikirana amufasha gutwara hariya mu nzu ariko ubundi sinakubwiye ngo uzashaka umukozi inzira y'ibihe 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 n'ubugoranye inzira y'ibihe n'ubugoye sinzacika intege sinzarambirwa kugeza ku ndunduro ndashaka kugera ku nzozi zanjye mfatiyeho ntareba inyuma n'untego udutego zadusimbuka kuko nzi ko nzagera ku ntego yanjye inzira y'ibihe inzira y'ibihe nishurira inzira y'ibihe inzira y'ibihe nishukira inzira y'ibihe inzira y'ibihe nishurira inzira y'ibihe inzira y'ibihe nishukira Mabuja wiwe mabuja nanze gusaba icumbi